buriya uzana ibitsitaza azabona ishyano aramutse atahindutse ariko Yesu aracyicaye ku ntebe y'imbabazi bivuze ngo abashumba bihane eh byanze bikunze ntabwo ari uko byakabaye bikemuka aha ko ariho nakirijwe bakaba bari kutwirukana batubujije gusenga ese nsubire muri iyo nzoga nsubire mu byo narindimo bibi uwo ni wo murimo w'Imana noneho bari gukora ko bari kutwohereza mu bibi twahozemo bamwe bati nibyago bimanukiye isi abandi bataye n'amacakubiri abandi bati byanditswe bigomba gusohora kuko ikizira cyamaze kwinjira hera aya namwe mu magambo yakoreshejwe na bamwe mu bagize itorero rya Pentecote mu Rwanda ADPR basengera kuri uyu mudugudu wa Cyahafi paruwasi ya Nyarugenge bibumbiye muri groupe y'amasengesho yiswe abacuzi bavuga ko batunguwe no kuza gusenga nk'uko bisanzwe ngo dore ko basanzwe baterana kuri uyu wa gatatu bagasenga bagahamagara uhoraho ngo ariko baje gutungurwa n'uko baje guhezwa hanze n'umuzamu bakavuga ko ngo badakomba gukoza ibirenge byabo muri uru rusengero ngo kuko ari icyemezo cyafashwe n'umushumba ndetse n'umwarimu w'irito Jewe nageze hano saa kumi n'imwe nje ni muri nibature nasanze umubyeyi wari ufite abana babiri ahagaze ahangaha ubwo tubona bafunze haza umuzamu w'ahangaha nawe ni umukristo w'ahangaha aravuga ngo ntago twemerewe kwinjira ubwo baraza bakajya batoranyamo umuntu umwe babona bashaka bakamwinjiza kwebwe baravuga ngo ntibyemewe ko ngo twinjira tubabajije impamvu baravuga ngo abayobozi ngo niko bababwiye ngo niryo tegeko batanze umuyobozi amaze kuvuga ngo turi inzererezi kandi na leta ubwayo yaciye inzererezi mu muhanda nimba turi inzererezi tukaba tuje mu rugo aha ko ariho nakirijwe bakaba bari kutwirukana batubujije gusenga ese nsubire muri iyo nzoga nsubire mu byo narindimo bibi uwo ni wo murimo w'Imana noneho bari gukora ko bari kutwohereza mu bibi twahozemo ntago turi inzererezi twe twaje gusenga nk'uko abandi basenga badutoranije twageze hano saa kumi z'ijoro bagenda batoranyamo abo bashaka bagakinga bagatoranyamo abo bashaka bagakinga ubwo rero twebwe icyo turimo tuzira ntitukizi nibo bakizi n'uwo muyobozi n'uwo mushumba turabakirisitu bahangaha izina rye ni Rufonsi ubwo ibisigaye rero ni ubizi ni ugomba ni uzi naha dushyira yego gye nitwa Uwihore François ariko nzwi ku izina rya Karosi kaga kadusoyeho twebwe turi abakristo ba ADPR yumvira itorero ndimaze imyaka 19 nijye uyoboye ino gurupe abacuzi rero twari abanyamasengesho basengera mu rugo biza kuba ngombwa ko itorero ridusaba kuza ku rusengero ahangaha ubwo birangije dusinyana inzandiko ndababwira nti akenshi iyo mujyanye abantu ku rusengero iyo mubonye ibintu bishyushye mukunda kwirukana abantu mugashyiramo abo mushaka none ntimuzatwirukana bati ntabwo tuzabikora hari aje abashumba abapasiteri icyo gihe hari abashumba benshi turanabafite dufite amafoto yabo n'inzandiko twandikiranye njya kuri ADPR hejuru turaganira barambwira bati rero ibyanyu ntabwo twabimenye ko twandikaga inzandiko izo twajyanye ku rurembo barazirigishije ntabwo zagaragaye ubwo rero uyu munsi twahise tuvuga tuti twe kuzima kuba abantu batubazaga ko mwajyaga musenga ntimube mugisenga bimeze bite turangije tujya gukodesha nyuma rero nubwo tuvuze ngo reka tuze dusubire aho twasengeraga ko dufite inzandiko turi ADPR turi abanyetorero twarabatijwe tujya ku ifunguro ryera turangije twaje baduheza inyuma y'urugi ni n'ibidasanzwe bakoze intambara idasanzwe cyakora turabihoreye ni akaga gakomeye gihe ntabwo binigeze mbibona kuko aka kanya bahamagaye na polisi mbonye yaje ngo barabahamagaye ngo turi abasazi ngo twigaragambije ngo twamenaguye ibirahure by'amamodoka twaheze inyuma y'urugi aka kanya rero nakarengane ntabwo tubizi dutegereje imyanzuro ariko byo nakarengane gakomeye ntabwo mwari mwarigeze mwereka ko byibura hari icyago nk'iki kigiye kuzabaho ngo mumenye aho mwerekeza inshundura Imana ntabwo ihisha yarabivuze ariko mu kubivuga yavuze ko n'ubundi z'intambara zihari harimo barwanya umurimo w'Imana byanze bikunze rero nk'abazi gusenga ibi byo byarahanuwe byavuze ko hazabaho ibihe birushya
abantu bakikunda bakanakunda impiya bagakunda ibyubahiro. Mu byo ndimo kubonesha amaso yanjye nk'itangazamakuru nuko bamwe mu bakristo barimo kwinjira mu rusengero bagafunga banasohoka bakongera bagafunga. Mu kwifuza kuvugana n'ubuyobozi bw'iri torero twagerageje gukomanga ngo turebe ko hari uwadukingurira, ariko baratsemba bahitamo kwifungirana muri uru rusengero. Ku murongo wa telefone tuvugana na Etienne Mugambira, umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Gitega, dore uko yadusubije mu kijyanye n'ikibazo kiri kuri runo rusengero, ngo nubwo nta n'umwe wari watanga ikirego ku rwego rw'umurenge. Ikibazo kirimo gituruka ni ku umuyoboke wa ADEPR wasengeraga kuri uru rusengero Uwihoreye François Bahimba Karosi, wasezeye muri urwo rusengero wakajya gushinga urusengero rwe, akajya gushinga idini ryafatanyije n'itsinda ry'abantu bitwa abacuzi. Hanyuma batubwiye ko bagiye gushinga urwo rusengero ariko bagerayo bikabayobera, hanyuma bakaba bafashe icyemezo cyo kugaruka mu gusengera muri urwo rusengero rwa ADEPR. Gusa mu gihe bazaga basanze urusengero hafunze, ariko bagaragaza nk'aho babujijwe uburenganzira bwabo bwo gusenga. Ngumye gukurikirana rero no kubaza umuyobozi w'urwo rusengero, yambwiye ko n'iryo tsinda ry'abo bantu harimo n'abantu batari abayoboke ba ADEPR, bityo bakaba bagomba kubanza kubinonosora no kureba impamvu bashaka gukomeza gusengera muri urwo rusengero. Ariko nk'ubuyobozi twavuze ko nibamara kutugezaho ikibazo bashobora kubafasha kugikemura. Usibye amatiku n'amakimbirane yagakunda kugaragara mu bayobozi hejuru muri ritorero rya Pentecôte mu Rwanda ADEPR, ntabwo byari bisanzwe ko abakristo bashobora gucibwamo ibice, bamwe bakemererwa gusenga abandi bakimirirwa, ibyo baba barimo gufata nk'amacakubiri kuri bo mu gihe batakagombye gukorerwa icyo bita itotezwa nk'ubwoko bw'Imana. BTN TV mu karere ka Nyarugenge ho mu mujyi wa Kigali, ndi Ndahiro Valence Papi. Aba ni bamwe mu babyeyi bo mu murenge wa Ngera mu karere ka Nyaruguru mu ntara y'Amajyepfo basobanura uburyo abana babo bagezweho ingaruka z'igwingira, aho bagaragaza ko uretse kugwingira bishingiye ku mirire mibi banagaragaje gutsindwa ku rugero ruri hejuru mu ishuri, ariko nyuma yo kwitabwaho no kuvanwa mu mirire mibi bishimira impinduka byatanze ku bana babo. Na yabaguwa 31 uwo mwana wagwingiye wa mbere n'uwa kabiri yageraga muri 25, ariko dore umwana wa kabiri ni uyu nguyu, ariko ubu ngubu nibura yari yabaye wa gatanu mu mwaka wa gatandatu, undi nawe wiga ikibeho n'uwa mbere abo wa mbere. Bakomeza bavuga ko kimwe mu byahinduye ubuzima bwiza mu bana babo ari gahunda y'igi. Nyuma yo kuyigishwa yatumye abana babo bava mu mutuku ndetse banava mu mirire mibi. Igi ry'umwana kubera kutagaburira abana amagi, twabonye ko igi rifite intungamubiri ikomeye umwana waririye ntabwo ajya mu mirire mibi. Ababyeyi bose twahise tujya mu itsinda nk'uko twafataga shisha kibondo, hanyuma nibwo twibumbiye mu itsinda amafaranga dukusanyije tugahereza umuntu akabasha kugura inkoko, ya nkoko igatera igi akabasha kugaburira abana mu rugo, nta mwana ubu kigira ikibazo kubera igi twabonye rifite umumaro mwinshi. Ikibazo cy'imirire mibi twaragikemuye kuko dufite ibyo kurya byacu kenshi biba biriho ibituruka ku matungo cyane cyane ku nkoko. Kuvuga ngo dushobora kubaga isake hano nta kibazo tugira, dufata isake tukabaga tukarya. Dufite amagi mu nzu, niba baberetse simbizi dufite amagi buri funguro dushobora kongeraho igi. Umukozi ushinzwe imirire mu kigo nderabuzima cya Ngera Muhongayire Genevieve avuga ko intungamubiri basanga mu igi byatumye umubare munini w'abana bagwingiraga ugabanuka. Igi rifite intungamubiri zitandukanye mu kuzahura ubuzima bw'umwana, cyane mu mikurire y'ubwonko ndetse no kongera imbaraga mu mubiri kuko zifitemo proteine nyinshi. Rero ibikomoka ku nyamaswa byose bigira ibitera imbaraga mu mubiri w'umwana n'ubwonko bugakura vuba. Kubera ko twahise dufata ab'abana tukabaha ababyeyi babakurikirana, numva ntabwo wahereza umubyeyi igingo arijyane mu rugo, ahubwo twaragiraga gutya tukariha ababyeyi twabahaye kubashinga. Nk'ubwo abo bakozi b'umurenge twagiye buri umwe wese yagiye abyara umwana muri batisimu, uko tugiye rero tukabashyira imbuto kubasura tukabashyira n'ayo magi. Twatangiye kubikora twabikoze mu myaka 3 gusa, kuko ubu twatangiye kubikora muri 2019 tubonye ko dufite abana benshi cyane duhita
tutangirana n'iryo ry'umwana kuko babaguraga inkoko muri cyo gihe niho byatangiraga bakagura inkoko turarebye tukavuga ati zino nkoko ntiziratera ubwo zitaratera reka natwe tube tubunganira mu magi noneho za nkoko zabone zitera tuzabe tubacukije dufata n'abandi ariko nabano babonye igi barya abana baragenda barakira neza kugera ubu uyisaha aho duhagaze mu murenge wa Ngera dufite umwana umwe urwaye bwatsi. Nsabumuremyi Janvier umukozi ushinzwe amarero mu karere ka Nyaruguru avuga ko ikibaraje ishinga ari uko igwingira muri aka karere ka Nyaruguru ryagabanuka rikagira ku kigero cya 19%. Buri igihugu cyacu gifite ikibazo cyane cy'igwingira koko ubundi indi mirire mibi iriya twavuze ihutiyeho OMS yirebye ibona mu gihugu cyacu atari ikibazo gikomeye cyane ugereranyije na standard bagenderaho ariko kwebwe n'umuhigo tugomba kugeza kuri zero hari policies za government zitandukanye ziri kudufasha kugira ngo turebe ko byibura twagera kuri 19%. Kuko OMS ivuga yuko igihugu kiri munsi ya 19% buriya igwingira riba ridakabije cyane. Muri gahunda dufite zibanze zizadufasha muri ibi bikorwa harimo gusigasira ano marerero mu karere kacu ka Nyaruguru. Uretse ingaruka z'imirire mibi zagaragaraga mu bana babo bemeza ko nabo hagati y'umugabo n'umugore babanaga mu makimbirane kubera kutabona ibyo kurya bihagije ariko nyuma yo gutangira gahunda iganisha mu gukura abana babo mu mirire mibi ndetse no kubyara bashyiramo intera byatumye babona n'umwanya wo gukorera urugo no kwiteza imbere akarere ka Nyaruguru mu gihe cy'imyaka 3 ihise kavuye ku kigero cya 49% by'igwingira mu bana none kuruka akaba kageze ku kigero cya 31%. Intego akaba ari ukugera ku kigero cya 19% nk'uko intego y'imyaka 5 y'abanye nkuru y'isi itera uyu mushinga inkunga mu kurwanya igwingira mu bana isaba. Janvier Kamanzi, BTN TV, Mundo n'Amajyepfo.